Itangazo ryihutirwa rireba abanyarwanda mwese. Iri tangazo rireba buri munyarwanda wese utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Itangazo rireba na buri munyarwanda wese utuye mu bihugu by'amahanga. Iri tangazo rirakureba rero. Perezida Kagame yashyizeho guverinoma nshya igizwe n'abaminisitiri 21 n'abanyamabanga ba leta 10 ririmo 2 bashya kuri buri ruhande. Ni mu gihe iri tangazo rifite aho rihuriye na NESA ibyo yatangaje nabyo turaza kubibabwira. Ni mu gihe yavuze ko abanyeshuri barenga ibihumbi 15 aribo batsinzwe mu bizamini bya leta. Ariko reka tugaruke nanone mu ntara y'Iburasirazuba aho abanyonzi basigaye babapima basanga basinze bakabafunga n'amagare yabo bakayafunga. Ni mu gihe polisi igaragaza ko impanuka nyinshi zibera mu muhanda ziterwa n'abanyonzi batwara ibinyabiziga byabo basinze. Ni mu gihe yashyizeho sisitemu nshya yo kujya bapima buri gare ryose cyangwa buri munyonzi wese uri gukoresha umuhanda kugira ngo bigabanye impanuka. Cyane impamvu bahereye mu gace k'Iburasirazuba ni uko ariho hantu haganjwe cyangwa hakunze kuba ibiyobyabwenge. Niyo mpamvu ariho hantu bahereye cyangwa sisitemu yatangiriye kugira ngo babashe kugira utego gushyira abanyonzi muri gahunda. Ni mu gihe basigaye bagupima basanga wanyoye rwose baragufunga bakanaguhana n'igare ryawe bakarifunga. Rero ino sisitemu nshyashya ya polisi kugira ngo birinde impanuka ziterwa n'amagare agenda aca mu binyabiziga hagati kandi abayatwaye banyoye. Ni incamake y'amakuru. N'imbere bwo bwa mbere ugeze ko numero Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo ujye ubona amakuru meza cyane mu gihugu cy'u Rwanda kuva ku itariki 11 kugeza ku itariki 14 Nyakanga mwaka wa 2024. Abanyonzi bagera muri 93 bo mu ntara y'Iburasirazuba bafashwe batwaye amagare banyoye ibisindisha barafunze. Muri iki cyumweru imibare ya polisi mu ntara y'Iburasirazuba igaragaza ko impanuka 17 arizo zabaye zikomerekeramo abantu benshi, mu gihe abagera muri 23 bakomeretse ndetse amagare agera kuri 440 akaba yarafashwe na polisi kubera kutubahiriza amabwiriza aho batwara banyweye ibiyobyabwenge ugasanga bakoze impanuka. Ni mu gihe tugiye kugaruka mu karere ka Rubavu. Ni mu gihe batwara abantu n'ibintu ku magare nk'uko polisi y'Iburasirazuba CP Twaje Amahoro yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'abakora uno mwuga wo gutwara ibintu n'ibintu ku magare, abantu ibintu ndetse ni ukuvuga ngo Rubavu ku itariki 14 Nyakanga mwaka wa 2025 hapfuye abantu basaga 7 bishwe n'impanuka y'amagare mu gihe abandi bagera muri 23 bakomeretse. Umuvugizi wa polisi CP Twaje Amahoro ati twaje gusanga ubusinzi ari bwo buteza impanuka nyinshi mu mihanda ugasanga ibibazo bibaye ibindi. Ni mu gihe twatangiye amabwiriza mashyashya yo kujya dupima abanyonzi bose batwaye ibinyabiziga. Mu gihe bazajya bafatwa batwaye ibisindisha bazajya babihanirwa n'amategeko. Ni mu gihe sisitemu igiye kugireba n'abanyonzi no kuvuga ngo umuntu wese ukoresha umuhanda wese agomba kujya akoresha umuhanda ari muzima nta kibazo. Ari gihe umuntu ajya mu muhanda yanyweye ibisindisha ugasanga mugani atwaye umuntu abashije kuhaburira ubuzima bitewe nuko yatwaye yasinze. Ariko ni mu gihe noneho abanyonzi bagiye no kujya bajya kwiga mu magisheni atandukanye kugira ngo bahabwe provisoire bige amategeko y'umuhanda. Rukuvuga ngo ibintu byatangiye gukomera. Ni mu gihe noneho ni mu gihe igare rigongwa cyangwa igare rikugonga ukavuga ngo uriwe n'imbwa. Ariko ubu ngubu igare naryo bari kushakisha uburyo kibarishyiraho ubwishingizi. Igare rikaba rifite ubwishingizi kugira ngo nirizajya rikugonga mbega uzajya ubashwa bajya babasha kurikurikirana nyiraryo kugira ngo barebe nimba koko yakwishyura. Nyine ubwo n'ubwishingizi bazashyiraho bw'amagare. Turi buze kugaruka kuri NESA icyo yatangaje. Ariko kora subscribe kuno muyoboro kugira ngo tuze kugaruka ku kiganiro gikurikiye. Ariko ndashaka kubabwira ko ino manuka yabereye nk'ahazwi kuri Nyabarongo.
iyi Nyabarongo rero ya Bugesera habereye impanuka ikomeye. Aha ni mu murenge wa Gahanga mu ntara y'Iburasirazuba, hariya naho ni Iburasirazuba, hariya mu gace ka Bugesera hano kuri Nyabarongo habereye impanuka, umugenzi ahita apfa, umumotari arakomereka. Iyi mpanuka rero ndaza kuyirambura mu mwanya saa moya zuzuye. Iyi mpanuka rwose ndabamaze kuyirambura, ndetse n'itangazo rya NESA ndabamaze kurirambura, ndetse n'abaminisitiri basanga 21 perezida w'u Rwanda yashyizeho n'abanyamabanga basanga 10 yashyizeho, nabyo ndaje mbirambure mu kanya. Ikintu usabwa no gukora subscribe kugira ngo amakuru ya Kidasamura TV atazajya gucika. Nukora subscribe ugafungura inzogera, amakuru tuzajya dukora azajya kugeraho gatanu kuri kagenzi kako. Cyane cyane wakuze subscribe uruwa gaciro, inkunga yawe niyo ibikeneye gukora subscribe. Umuntu wakoze subscribe rero aho tugeze niwe tubikesha, naho utarayikora nkubwire ngo kora subscribe kugira ngo tujye tubana. Murakoze cyane rero, reka duhure n'amakuru mu mwanya saa moya. Ariko ngiye mwarimu mubana nitwa Kidasamura, urw'inkorogo tubakora rugakongoma. Imana ibahe umugisha.